Ntazongera kuvuna umuheto. Ariko ndamwemera tu, mwemera cyane Shakira. Yaba yashyizeho akavido ari muri nimba ari stade, nimba ari muri arena, muri Aho namubonye ari gutera umugeri neza ibintu byinshi. Ntawe ugenewe. Ukuntu uriya muzungu. Nawe ko mugani wawe ko hisa. Telefone yawe yifate uyizimye, ukuremo TikTok, uyisibe, uhite ujugunye. Sinongera gutapinga, ahubwo biri kuba hari uko ndi gutapinga hari noneho akaboko kanjye karamugaye, urutoki buri gihe ruri gutapinga. Ubu ndaza kwisanga nsange ndi gutapinga Wajya nanone. wibera nka Dudusi batajya atanga. Mayi naratapinze intoki zirashya kuduha abafollowers, ntabwo twatapingaga. Ariko ubundi tap zimara iki? Kuva icyo gihe nanjye nabiborotse, ubu nta na rimwe wansangana. Tap ni Ese uzi mgiye kuki mutarampa aba followers we? Mwazampaye aba followers nanjye umunsi umwe, siko nta muntu urandeba ngo angirire impuhwe avuga ati mufollowing uyu mwana ariko uyu mukecuru. Wari uryamye mufollowing uwo mwana. Mwamufollowing ko ari umwana mwiza. Following njye nasanze follow ntacyo zimaze, nibashaka bamfollowing cyangwa barurebe. Ariko ahubwo yatuma Bruce Melody arasohoye katubayeho. Warasohoye yamaye. Asohoye iyihe? Oya, kiganiro, ibiganiro njye biranshitura cyane kurusha indirimbo kwa Irene. Kwa Murinda Nkuba. Yeah. Nicyo kiganiro ndeba Big Show. karangira. Sinya ndeba ikiganiro ngo kirangire. Cya Bruce Melody nicyo cyo umva. Ikiganiro cya Melody. Cyo kiba ari urwenya. Nicyo ndangiza akazi mu biganiro byose bibaho ku isi, nicyo kiganiro ndeba nkakirangiza. Ese ibiganiro byawe ujya ubireba? Sinshobora, sinjya nireba bibaho. Niki. Niki shusho. Umva, sinzi impamvu numva muri kumboha. Ni uko utatureba amasura nyine, wamenyereye kureba abantu mu maso. Reka mwese mbahanure. Duhananure mu bishanga. Nzamura nirekere gift, jya kureka hirya. Hano ntabwo ari kumureba. Ubwo muraho, nakwihuza namwe gute? Ndabakunda. Tayari ubu wamaze kwihuza natwe, jya mu dusaraba ukange. Semayi yamaye inka. Bimeze bite? Mwiriwe neza. Komera cyane. Sava sheri ni Denise. None se ubu njyewe niyiziye ku mureko. Reka mpite nguhanura. Eluya turara. Urakoze kuza kureka, uzagaruke ubutaha. Maze imvura irahise. Oya, nawe urasoresha. Mwe ntabwo nsoresha njyewe. Arazaho n'umusoro, ndabizi. Hano ntabwo ngenda, hano ntabwo ndekesha. Siko nari umusitari akaba nta Yewe, dore akaba sha- nta content ngira. Dore Mbese sha mayi content dore yanjye. Ariyete Rorosho, wagira ngo ni Ariya Kuru. Hello guys. Content yanjye yo kureka yo ntago. Njye nkunda Ntabwo nkunda yemewe. udukomedi ukora Mike, naba nawe rata mama Dira ni. Akora utuhese ko natwe tuzi. Uvuga. Akora utuheze turayirirwa avuga ngo Puridasi ngo ni irikirisitu. Maze buri muntu wese hari video akunda bitewe n'icyo yumvisemo. I know, right? Ngo Puridasi ngo ni irikirisitu, ariko narumiwe. None se ni ibipagani? Ngo umugore ngo w'umusirikari ngo uko abyara, ngo nkaba naramubona atwite, ngo bimeze gute? No abantu bari hano kuri live, ntagira undagira umugore w'umusirikare yabona atwite. Ngo iki? Hari umusirikare wari wabona atwite? Batwitira mu kigo. Ndabazi benshi. Ahubwo abagore ba perezida, hari umu first lady urabona utwite ahubwo? Ubundi Uretse no kumubona atwite, kumubona adatwite bwo upfa kumubona. Iyo yaba adatwite, hari aho wapfa kumubona. Uramubona mu nama, mu biki, ariko kugira ngo uzabone first lady utwite. Biba bigoye cyane. Uyu ni wa muntu James K akunda. Nsuhuriza afande, umubwire uti. Oya, ariko ntabwo ari byo wavugaga umugore w'umusirikare. Umugore nyine w'umusirikare. Ntabwo ndi kuvuga. Ngo Mike Afande nyine turagukunda muri rusange. Mujye munamufollowinga. Nyine turagira buri munsi, turatwita buri munsi se mukoba. Ejo bundi njye na kapiteni Agnes twari turi kumwe kwa muganga twitera. Oya, jya wereka Mike ngo ntabyo yari yabona. Oya, baratwita. Okay, ubwo nuko mudahuza. Tamba ni umusivili yenda, uretse ko ashobora gufata iranka ry'umugabo we. Ubundi baravuga. Kandi nabwo arifata iyo bari mu rugo gusa. Iyo umugabo ari majoro. Aha, utambwira ko umugore aba ari generali. Oya, Hejuru aba ari cyane. majoro kazi. Oya, aba ari majoro kazi. Ntabwo agomba kumurusha iranka. Abasumbye umugabo we nk'ipeti rimwe. Rimwe ryonyine se ahubwo. Yampaye inka. Amahane yose yagira hanze, iyo ageze mu rugo avuga ati: "Yes afande, naje." Ndatuje. Ugahita umubwira uti: "Kwetura izo nkweto kuko ugeze nahera, kuko aho ugeze nahera." Hera hahera cyane. Sha, cyakoze abageze n'ahera. Umva, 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 umva. None se sibyo, abageze ahera. Bajyaga babivuga kera simbimenya, ariko ubu narabisobanukiwe, mbere sinabyumvaga. Mike, wowe utashye uvuga ngo iki? Iyo ntashye nsuhuza inzu. Iyo twari.